Amen. Yesu ashimwe cyane. Turabasuhuje mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Imana y'amahoro iduhana umugisha. Uyu munsi umugoroba mwiza, umugoroba w'umugisha, umugoroba tuba twahawe n'Imana kugira ngo twongere duterane. Umugoroba ama HBF yose aba yateranye kugira ngo twumve icyo Imana ivugana natwe. Nishimwe rikomeye rero, nishimwe ridasanzwe kuko Imana ibibona neza yuko imitima yacu yaje kuyishaka. Waba urimo kuturebera ku mbuga nkoranyambaga, waba urimo kumva audio, waba wicaye muri HBF, waba uri kuri Zoom, turashima Imana yuko Uwera wa Israheli ari kumwe natwe, marayika w'Imana ari kumwe natwe. Reka dutangire dusenga twiragize Imana, tuvuga ko Imana yera, tukuvuga ko Imana ikiranuka kandi Imana ihambaye, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka twubahe Imana dusenge, hanyuma dutangire ku nyigisho Imana yaduhaye. Mana ya Abrahamu, Mana ya Isaka, Mana ya Yakobo, Imana ivuga bikaba, Mana itegeka bigakomera, Imana Uwera wa Israheli, turagushimye, turaguhimbaje, tuguha icyubahiro. Nta usa nawe, nta uhwanye nawe. Uyu mugoroba wemeye yuko duterana, uyu mugoroba wemeye yuko tuza imbere yawe, uyu mugoroba wemeye ko tuza imbere y'ubwiza bwawe, uyu mugoroba wemeye ko tuza imbere y'ubudahangarwa bwawe. Kwera kwawe, icyubahiro cyawe bidukureho ibicumuro byose, aho twiriwe, aho tumaze iminsi, aho tugiye dutataniye agiye atandukanye. Turakwinginze kugira ngo amaraso yawe y'igiciro yeze iteraniro ryose. Marayika wawe wera agomeza abane natwe, Mwuka wera adufashe muri byose, ukuboko kwawe kw'iburyo kudutwikire, imbabazi zawe n'imbaraga zawe bitugaragariho, kuko uri Imana Data kandi uri Imana yera, izina ryawe nirihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu. Amen. Shimye Imana rero umugoroba w'uyu munsi, ko ari ngewe Imana yemeye yuko tubasha gusangira inyigisho Imana yashyize ku mutima. Ni umwene Data Mukasonga Zoura Esther, ndabashuhuje mu izina rya Yesu. Kubaho kw'Imana, icyubahiro cy'Imana, ubutwari bw'Imana, amahoro y'Imana abane namwe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Uyu munsi muzi neza yuko tumaze iminsi Imana irimo kutuganiriza, tumaze iminsi Imana irimo kutubwira, irimo kuvuza impanda. Kenshi na kenshi Imana irimo kuvuga, ukumva impanda iravuze, impanda mbere ngo yabaga ikozwe mu ihembe, za mikrofoni zari zitaraza. Igihe Abisiraheli Imana yagiraga ikintu ishaka kubabwira, umwe muri bo yahagararaga ku misozi hejuru akavugira muri iryo hembe ry'ikimasa, akarangurura akavuga ngo mwirize, akarangurura akavuga ati se mube maso, akarangurura akavuga ati se twatewe, akarangurura akavuga amagambo akomeye yabaga yatumwe n'Imana, cyangwa se yabaga ari yatumwe n'umuhanuzi runaka. Ariko turashima Imana ko uyu munsi dusigaye tuvuga n'Imana imbona nkubone. Imana rero ivugisha impanda, impanda ikomeye, ikavuga ngo nimungarukire, nimugaruke, mugarure imitima yanyu, nimungarukire muze. Imana ibibona ko hari ikibazo. Ntabwo Imana yavuga ngo nimungarukire itubona, cyangwa se binatubona ariko yabuze imitima yacu. Izina ry'Imana rero nirihabwa icyubahiro. Kenshi na kenshi nkunda kuvuga ngo iyo mpanda yabonetse, iyo iyo mpanda yagaragaye, ikagaragara Imana ibivuga, ishobora kuba irimo kubivugira hano muri Omega Church, ariko ku isi yose ariwo mwuko hari. Kuko tuvuye mu bihe bikomeye, mu bihe bya Covid, mu bihe abantu bari bataraye, mu bihe twari tunaniwe, kandi n'ubu ntago birarangira. Ariko kuba Imana ivugije impanda ivuga ngo nimungarukire, nimuze, nimugarure imitima yanyu,
nuko imana ishaka kutugirira neza umwana w'umuntu yaguhamagara buryo akagira icyo kumarira ariko imana ni guhamagaye nayo buryo bifite ikintu ishaka kugukorera kandi gikomeye niyo mpamvu rero dufite ibyiringiro dufite umunezero ko nyuma y'ibi byose tuzi neza yuko hazabaho umunezero ukomeye hazabaho ububyutse imana nituyigarura imitima yacu yose ikatubona tuzi neza yuko imana yo mu ijuru izakora ikintu gikomeye hari ikintu gikomeye nyuma y'ibi mana ntishobora guhamagara ngivuge ngo ni mungarukire ni muze ni munsange yemwe abataraya bagiye hirya abatanye abayobye abaguye ni mubyuke ni muze imana ibigiye gukora ikintu gishya amen uyu munsi rero imana yampaye ijambo ijambo riri muri Samweli mu bice bibiri turasoma Samweli wa kabiri ibice 13 turaza gusoma ku murongo waho wa 39 ni ijambo rishaka kutugaragariza uburyo imana ari data uburyo imana yera uburyo imana ikomeye uburyo imana ihambaye kandi nibyo koko imana ni data atari data ntago yaduhamagara ngo nimungarukire nimuze oya uburyo umuntu ubwira ngo garukira ho ngwino ni umuntu ubukunzi Imana rero ni data Imana irakomeye. Umuririmbyi ne waririmbye aravuga ngo izindi mana zose ni ikinyoma cyuzuye gusa ngo ntizivuga ntizikora ni ikinyoma cyuzuye ariko twebwe dufite Imana. Ndi muririmbyi nawe yuzuye umwuka wera avuga ngo iki? Aravuga ngo nubuhe bwoko ngo bufite Imana yabo buba hafi nkuko Uwiteka duhora hafi. Arangije aravuga ngo mutima wanjye humura. Humura Uwiteka ari hafi yacu. Humura Uwiteka aradutekerereza. Humura Uwiteka turebera imbere. Yavuga rero ngo nimugaruke nuko imbere ntago ari heza. Imbere ni hari abantu muze mwumve icyo mvuga. Muze munyegere, mugarure imitima yanyu. Muze tujye inama, muze dusabane, muze turebe ese imbere turatabara gute. Muze ya Imana ivuga rino jambo ni jambo rikomeye ku mitima yacu. Imana ihabwa icyubahiro. Umurongo wa 39 ko kuri muri Samweli wa kabiri bice 13 haravuga ngo reka duhera kuri 38 ngo Abusalomo ahungira Igeshuri amara y'imyaka 3 hanyuma umwami Dawidi agirira Abusalomo urukumbuzi rwo kujya kumusura kuko yari amaze gushira umubabaro Amunoni ko yapfuye Iyi ni inkuru ndende niyo mpamvu navuze ngo rekanye nse nkuyivuga hano hasoza ariko ni inkuru ndende nawe uraza kuyisoma iri muri bice 13 uraza kubona ukuntu Amunoni yari yarahemukiye mushikiwe Tamari ngo aramwifuza satani ni mubi Uzikwifuza mushiki wawe ukamwifuza ngo ananirwa kurya ananirwa kunywa aramwifuza kugeza igihe amuhamagaje arangije aryamana nawe ngo namusohora nabi cyane bibabaza umwami cyane Tamari ngo arimo kugenda arira cyane ngo yashishimuye imyambaro ye ngo nuko ahura na Abusalomu. Abusalomu rero na Tamari baravukanaga kuri papa na mama yakundaga rero mushiki we cyane. Abusalomu aramutwara ariko ngo agirira urwango Amunoni rukomeye cyane. Umunsi umwe rero nawe yumva ashaka kwica nawe yadukwaho n'umwuka wo kumva ashaka kwihorera. Ashaka kwihorera nawe akorera ikintu kibi Amunoni nawe amwice kubera yuko yakojeje isoni mushiki we Tamari kandi aba bose ubyibuke bavindimye n'abana b'umwami Dawidi nuko arangije ngo amusaba umwami Dawidi bajyana n'abandi bana nta kibi yabonagamo ariko ngo ageze aho yashaka kumwicira aramwica arangije abandi bana ngo nabo baragaruka hanyuma ariko Abusalomu we arahunga Iki si ikintu cyoroshye cyaguye ku mwami Dawidi Tamari akozwe n'isoni Abusalomu arahunze Amunoni arapfuye ibi biri gukorwa n'abana be nta kindi yari gukora
ariko Imana ishimwe ko Dawidi yari afite umutima umeze nk'uko Imana ishaka. Uyu mutima nicyo mpamvu Imana yari yarawutoranyirije, iravuga ngo Sawuli Sawuli rwose urananiye, ariko ngiye gutoranyamo undi mwami, uwo mwami azaba afite umutima umeze nk'uko njyewe nshaka. Uyu mutima rero umeze nk'uko Imana, icyo umutima wa Dawidi waruhuriyeho n'umutima w'Imana ni kihe? Nuko Dawidi yari umunyembabazi nyinshi cyane, ariko ntago zirusha Imana. Uyu ni umwana w'umuntu. Iyo turimo kureba hano tubona Dawidi yakumbuye Absalomu hashize imyaka itatu, ariko Dawidi nawe yigeze gukora icyaha gikomeye, asambanya umugore wa Uriya, arangije agambirira kwica Uriya aranabikora. Ibyo byose arangije asaba Imana, yigaragura umunsi umwe muri Zaburi 51, yigaragura imbere y'Imana asaba Imana imbabazi, arayibwira ngo Mana umbabarire, umbabarire ibicumuro byanjye, usibanganye ibicumuro byanjye, unyeze ndabankaye zobu, umutima ukomeye. Ni ukuri yigaragura imbere y'Imana umunsi umwe gusa, Imana iramwumva. Ariko twebwe nk'abana b'abantu, nubwo yari afite umutima umeze nk'uko Imana ishaka, ntabwo uhwanye n'uw'Imana, kuko uyuwo wagiye gukumbura Absalomu hashize imyaka itatu. Imyaka itatu rero yari myinshi. Dawidi igihe kimwe yumva ngo akumbuye Absalomu, agahinda kari kamaze gushira ka Amunoni, ariko yumva akumbuye n'umwana we. Imana rero iradukunda, Imana iradukunda, ititaye ku makosa yacu, ititaye ko turi babi, ititaye ko twasamanye cyane, ititaye ko twishe, ititaye ko turabanywa ibinzoga, ititaye aho hose dutarariye. Niyo mpamvu irimo kuvuga ngo nimungarukire, nimungarukire. Witinya. Satani washobora kukubwira rwose, akakubwira ati aha wabaye akahebwe, ngo si Imana yakubabarira, ubu se nawe wasubira mu rusengero, ubu si ibi bihe wabayemo, aya mezi arindwi waranaguye. Kuko Satani arakuganiriza nawe ukamutega amatwi, kandi ibiganiro bya Satani bitegeye amatwi rwose biragufata. Ariko Imana iri kuvuza impande ivuga ngo garuka, garuka. Garuka, iragukumbuye. Garuka mu murimo w'Imana. Garuka mu buririmbyi. Garuka muri protocol. Garuka wicare. Garuka ukoma amashyi. Garuka uhimbaze. Garuka se wongere ujye mu murimo w'Imana, nimba rukurira. Garuka se unayibaze icyo yari yaraguhamagariye. Garuka se inakubone mu nzu y'Imana. Garuka se noneho mu busabane. Garuka mu kuyiramya. Garuka mu kuyisenga. Garuka muri bya bihe. Imana iragukumbuye. Ubutumwa Imana yampaye umugoroba yambwiye ngo nkubwire ngo Imana iragukumbuye. Ikumbuye bya bihe byawe bya kera, ikumbuye bwa busabane bwawe bwa kera, ikumbuye kwa kundi wajyaga kuvuga ubutumwa, ikumbuye kwa kundi wajyaga urarika. Imana iragukumbuye. Dawidi nimba ari umwana w'umuntu akaba yarakumbuye Absalomu, kandi Absalomu yishe, ntabwo Imana yabura kutababarira. Ngo hanyuma umunsi umwe ku bice 14 ngo bukeye Yowabu mwene Seruya ngo amenye ko umwami akumbuye Abusalomu. Nukuvuga ngo umwami yakumbuye Abusalomu bigeraho naho amarangamutima ye, noneho nibaza okay, muri Bibiliya nta birimo, nta nibyo batubwiye, ariko nimba Yowabu yarabibonye ko Yowabu yari umugaba w'ingabo babaga bari kumwe, ahari nibaza yuko burya abantu b'abasaza cyangwa abantu bakuze hari igihe yicara akavuga ati ariko uyu mwana bahehe, ati si uyu mwana koko, ariko ubu arwe rwantambi, ariko se ubu nta nubwo yibuka gutaha. Ariko ngo nuko ngo ibyo bikagenda byemeza Yowabu neza yuko Dawidi akumbuye Absalomu mwana we. Dawidi yakundaga Absalomu, ariko ibyo ndagira ngo nkubwire ngo tubigereranye n'urukundo Imana idukunda. Imana iradukunda. Nimba Dawidi yarakumbuye Absalomu akamukumbura, akageza naho abari impande ze n'impande ze babibona koko akumbuye umwana we, Imana iradukumbuye ngo tuyigarukire. Yesu ashimiye cyane.
reka dusome nubwo ameze gusoma bino byanditswe uzabona ukuntu uzabona yuko ngo nuko ngo Yowabu ngo aravuga ngo reka ntago napfa kujya imbere y'umwami gusa ngo ngira icyo mubwira kuko kugira imbere y'umwami Dawidi babicishaga mu bwenge bwinshi muribuka Yonatani ajya kumubwira ibyo kuri Uriya yaciye mu bintu byinshi aca mu by'intama niki ariko ngo Yowabu nawe ngo aza gukoresha uburyo bukomeye aca kumudamu ngo w'umunyabwenge umugore ngo w'umunyabwenge wa yaravanye intumwa ivuyite ko avanayo ngo umugore w'umunyabwenge aramubwira ati ndakwinginze ihindure nk'uwirabuye umugore aragenda ajya imbere ya Dawidi amubwira neza inkuru zisa nkiza Amunoni na Absalom arangije aramubwira Dawidi akorwaho Dawidi yarafite umutima w'Imana akorwaho arangije aranamurahira aravuga ngo humura umuhungu wawe nubwo abo bana bagiye ku gasozi bakarwanira yo bakicana ariko umuhungu wawe nta nagasatsi ko ku mutwe kazamuvaho arahira Imana ya Isiraheli hanyuma uwo mugore aza kubicisha mu bwenge bwinshi kuko bari batoranyije umugore w'umunyabwenge hanyuma abicisha mu bwenge bwinshi aramubwira ati rwose nta wundi ndi kuvuga wowe arangije aramubwira ati mbwize ukuri ibyo bintu Yowabu yababyihisha inyuma Yowabu arabizi cyangwa ntabizi aramubwira ati nukuri natumwe na Yowabu hanyuma umwami abwira Yowabu ati genda ubwire uwo muhungu Abusalom agaruki igihe Abusalom yahuye n'umwami ngo yaramuhobereye cyane aramusoma Imana idufitiye urukundo rwinshi cyane kabone nubwo twaba twarataraye kabone nubwo twaba twaraciye mu nzira ariko Imana ikeneye ko duhoberana tugasabana iyo abantu bahoberanye baba begeranye cyane Imana ikeneye ubusabane kandi koko reka ikenera ubusabane uko niko yaturemye guhera mu itangiriro Imana yari yararemye Adamu na Eva kugira ngo bagirane ubusabane Yesu ashimye cyane Reka dusome no muri Yeremiya duse nkaho ariho dusoreza Yeremiya mu bice bitatu Imana iravuga amagambo akomeye ibice bitatu murongo wa karindwi Imana iravuga ngo nuko amaze gukora ibyo byose ndibwira nti azangarukira ariko ntiyagaruka kandi muri umunawe muriganya Yuda arabibona nuko ngo maze gusenda Isiraheli wa musubira nyuma no kumuha urwandiko rwo kumusenda muhoye ubusambanyi bwe muri umuna we umuriganya Yuda ntiyatinya nawe aribunza ajya gusambana nuko ubusambanyi bwe bw'ubupfayongo bituma igihugu cyandura asambana n'ibiti n'amabuye nyamara muri umuna we umuriganya Yuda nawe abibonye atyo ntarakangarukira n'umutima we wose keretse kundyarya ni ku Uwiteka avuga maze Uwiteka arambwira ati Isiraheli w'umusubira nyuma ngo Imana yemera kubabarira abihannye niko titiri y'amagambo ivuga cumi na rimwe ngo maze ngo Uwiteka arambwira ati Isirayeli w'umusubira nyuma yerekanye ko ari umukiranutsi kuruta Yuda w'umuriganya genda wamamaze aya magambo uhereye ikasi uvuga uti garuka wa musubira nyuma we Isirayeli niko Uwiteka avuga sinzakurebana igitsure kuko ndi umunyembabazi niko Uwiteka avuga sinzakomeza kurakara iteka icyo nshaka kimwe nuko wemera ibyaha byawe ibyo wacumiye ku Uwiteka Imana yawe wayobereye inzira zawe ku mana z'abanyamahanga munsi y'igiti cyose gitoshye kandi ntiwumvi ijwi ryanjye niko Uwiteka avuga nimugaruke bana basubiye inyuma mwe niko Uwiteka avuga nimugaruke haleluya iri ni ijwi ry'Imana iyi ni impanda y'Imana igeze ku bice bine Imana ikagomeza ivuga ngo Uwiteka aravuga ati Isiraheli we nugaruka abarenge ugarukira nukuraho ibizira byawe bikamva mu maso ntuzongera kujarajara kandi uzaherahira uti ndabiwe Uwiteka uhoraho ukuri utabera kandi ukiranuka maze amahanga azihesha umugisha muri we kandi muri we niho bazishimira Imana iri kutubwira ngo nimugaruke nuko Imana ibizi neza ko turi abana bayo ikindi cya kabiri Imana ivuze ngo Isiraheli we ibivuze wowe ukuremo Isiraheli ushyiremo izina ryawe uvuge ngo Isiraheli Imana ivuga ngo Isiraheli we
ahuri hose waba uri mu rusengero kuko ivuzemo abantu babiri ravuze ngo Israheli numusubira nyuma ariko Yuda we numurikanye kandi w'indyarya yanze kungarukira n'umutima wose abo na abantu babiri umwe yaragiye koko numusubira nyuma ariko undi araho yanze kugarura umutima wose Imana rero irimo kuvuga ngo yaba ari Israheli umusubira nyuma yaba ari wowe uri mu rusengero se cyangwa se ubimbere y'Imana Imana irashaka umutima wa yose yigarukire kuko ivuzemo ikintu gikomeye reka tugisengeremo iravuga ngo ndahiye uwite kuhoraho ukuri utabera kandi ukiranuka maze amahanga ziheshe umugisha muriwe kandi muriwe niho bazishimira imana yivuga yamagambo aya magambo ahuye no mutangiriro mu bice 12 nisezerana imana yaduhaye icishije muri Abraham iravuga ngo muri twebwe abana b'imana abisiraheli niwe imana iziheshereza umugisha Muri twebwe niho Imana iziheshereza umugisha. Yivuga rero ngo nimugaruke nuko igiye guhesha isi umugisha iciye muri twebwe nuko igiye guhesha isi umugisha iciye muri wowe ntibigutangaze ko ari wowe Imana irimo kubwira kandi ari wowe Imana igiye gukoresha. Uvuga rero ngo niwe ngewe Imana igiye gukoresha aho uri hose wikomangeho rwose uvuge ngo ni ngewe Imana iri kubwira kandi ni ngewe muri ngewe imbere niwe Imana iziheshereza umugisha. Aya masezerano arindwi Abrahamu avuga ngo nzaguha umugisha izina ryawe nzaryamamaza Imana ibivuga wowe ariko ikanavuga ngo ngarukira unzanire umutima wose Imana ikeneye umutima wose ariko Imana ishimwe yuko iyi mpanda iri kuvuga kandi Imana ishimwe yuko imitima yacu iri kugaruka tujye gusenga Imana nawe ahuri hose dusenga n'Imana ubi ku mutwe wawe uvuge ngo nukuri muri njyewe uvuge wowe ntureba abandi ntureba ngo bari kubwira kana akavuga ngo muri njyewe niwe Imana izihesheriza amahanga yose izayaheshereza umugisha muri njyewe ni njyewe Imana iteganyaho kuba nakizisi kandi Imana twabonye yuko ari data irakugirira neza Imana ya Abraham Imana Isaka Imana y'amasezerano wabwiye Isaka uramubwira ngo nave muri uri y'abakaridaya uramubwira ngo uzamuha umugisha ngo uzamuvuma uzamuvuma kandi izina ryo zaryamamaza urangije uba ngo muri we ndiho amahanga yose azahererwa umugisha natwe tugushimiye ko iyi mpanda irimo kuvuga ngo nimungarukire nuko ushaka kutugirira neza muri twebwe ukatubyazamo abanyamugisha aho dukandagiye hose tukaba abanyamugisha niyo mpamvu dusengeye itorero ryacu Omega Church kugira ngo umwami Imana abataraye abari hirya abari mu byaha abicira hiteka abafite uburiganya nk'ubwa Yuda abo bose nabo bagirire neza dusengeye isi yose kugira ngo imitima itaraye imitima yakuvuyeho iyo yose kugarukire kubera ko ijwi ryawe iyo ryavuze ukavuza impanda yawe nuko hari icyo ugiye gukora ushimwe mwami kandi ubihererwe icyubahiro tuzi ko byose ibyo ugiye kubikorera kwiyubahisha no kwihesha icyubahiro izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro urakoze mwami Imana urakoze muri uyu mugoroba buri umwe wese urimo gukurikirana buri umwe wese uri mu masengesho nabane nawe mwami kandi umutima wo kugarukire ugushake wewe wenyine kuko uri Imana data kandi uri umubyeyi twabonye umutima wawe wakibyeyi kandi umutima utubwira ngo nimugaruke kandi nukuri turagarutse izina ryawe nirihabwe icyubahiro mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu amen Imana ibaho umugisha rero twarimo tuganira kuri ayo magambo kandi ndibaza yuko ayo magambo ari amagambo meza na amagambo ari budufashe na amagambo ari budusubizemo ibyiringiro izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu amen Imana...